mwiriweho neza bakunzi ba BTN TV umunsi mwiza imana tugeneye twishime ndetse tunezerwe ndizera ko mukomeje kugubwa neza n'abose muherereye mu mpande zose z'igihugu cyacu reka nkubwire ko nyuma yuko twa tuvuye mu cyunamo ndetse hakaziramo na Easter cyangwa se Pasika nabyo bitari byoroshye cyane ariko makuru muri the play murabizi ko tuba tuyabafitiye gutya imbona nkubone Jacobin Bikwai Fresh is Western anga turaza no kugaruka duhita tujya no muri leta zunze ubumwe za America ndetse tunarebe ibintu byinshi byabaye muri no minsi tuba turimo reka nkubwire ko amakuru menshi yabaye kuri Pasika nubwo twese mbere yaho haje habaye mbere yaho hari byinshi byagiye biba bitandukanye hano rero turaza kubanyuriramo reka twihute rero nkubwire ko tujye gutangirana n'umuntu nawe utoroshye cyane muri industry cyangwa se mu bijyanye na n'ubustar n'ubustar hangaha rero dore kusanga ariko reka duhere muri Kenya kuko hose ko turi buhagere turamutse tugiye muri Nigeria tukaba tugiye reka duhere kwa gatanu yari wa gatanu mutagatifu twebwe mu Rwanda twibukaga ku nshuro ya 2026 ariko abandi parties ari zigikomeje nubwo twebwe nyine urumva twa turi kwibuka ahangaha rero reka nkubwire ko Tanasha ntago ryohewe Tanasha Donna numwe wamenyekanye cyane mu ndirimbo ari kumwe na Diamond Platinums yakaba yari n'umugurewe akaba yabona agaciro umugore we nanjye kuvuga ngo akaba ari n'umugore we ari kuvuga baratandukanye abantu babenshi bavuga nyine ngo ni ex we ukuru uriya munsi rero ku munsi wa gatanu ubwo abandi bari muri quarantine cyangwa se bari mu ngo zabo ntawemere kugendagenda abandi bari barimo birinda icyorezo we akajya kuryoshya agaragara ari kuryoshya ukibaza uti rero byagenze bite ngo abantu bamenye gute kugira ngo atabwe muri yombi yafashwa ate nuko ikorana uhanga rizadukora sasa abakobwa basirenga yes abusirenga si bibi nago tubibujije ariko hari ukuntu usanga nk'umu star Snapchat yaraje igiye gukora amahano menshi TikTok bitega za TikTok ni yabakobwa ariko sinumva umuntu ukoresha TikTok kanini cyo bakoresha TikTok mubi cyane ngo niba Tresor basi tuzareba cyangwa bakarera tugomba gukurikirana tukareba ariko urareba ugasanga Tanasha yikozeho ni kwa kundi wikoza wikorera ishyano ari wowe ubyikoze ubyikoze ubundi ngo ushinga gati wicaye harya ngo wajya umanika gati wicaye ukamanura bikagusaba guhagarara Tanasha rero bwa busley nyine bo baburanze agiye mu muhanda nkuko Nairobi byari bimeze Nairobi naho ni nko mu Rwanda imodoka zidafite gahunda itarambiranse itari umunyamakuru ugiye ku kazi itari umuganga ugiye kugufasha abarwayi ntago byemewe wenda na polisi iri mu mutekano cyangwa umusirikare Tanasha bahise akora snap araryoshye ari mu muhanda to you guys can you say this and this abantu baravuze ati ako Tanasha wagenda hari ubanza ari muri paradise eh abantu babivuga ibintu bitandukanye nyuma ho gato ya Tanasha yohereje iyo video nyina yeretse abakunzi urumva na leta birimo ireba abastar bacu bimeze gute hano abafatiwe inga baribaza atari ku uyu muntu yarari muhe muhanda we yagendaga he kubona ntago ari kugenda mu nzu kugendaga he bigaragara imodoka itagendaga muri mall wenda tuvuge ngo arari gushopinga ari guhaha wenda onabeshya
ariko urumva nyuma bahise babona feedback bahise banabona amafoto nyine ndetse n'ama video bijyanye n'umunsi mukuru umwe mu ba managers b'utubari muri Nairobi nyine yitwa team yitwa team yitwa uko kabari na kabari kupira Mombasa Road Crew yes hano rero byaje nago tanasha biri mu mugwe neza dore ko ni rumors nkuko amakuru dukesha style.co.ke ni imwe mu ma website amwe nyinakora ibijyanye no gutangaza amakuru muri Kenya ariko amakuru y'aba star batandukanye ahangaha rero tanasha bidasubirwaho ashobora no gufatirwa imyanzuro ndetse bikamuviramo no gufungwa urumva ko ntago yabayoroye agatanga ari amafaranga kuko ibintu na Tabisa reka duhite tureba karimbo katanasha rero aherutse gusohora ari kumwe n'umugabo we n'uwahoze ari umugabo we Diamond cyangwa se papa wa mahanga uzikire cyansekeje nuko burya nyine hari umuntu ukora icyaha ari wenyine ugasanga n'abandi bose bagwishijemo ikintu cyambabaje nuko n'umuntu wagize muri iyo party wese agomba kugerwaho n'ibihano biturutse kwa tanasha ariko nge ndabyumva niba leta ivuze mugume mu rugo stay home ugasanga wowe uri mura grinding wasaze ugiye muri party party nango zishira my dear yeah kandi no covid-19 is getting bigger abantu bose bamerewe nabi no misi ibintu bidasubirwaho ngewe n'inama na hano urubyiruko niba ufite drinks at your place that's nice do not invite someone ntagari ngombwa kuko nago amenyano wavanye ubu ngewe mvuye wawe ugasanga mfite bari kubona virus ndayifite nawe nabi wanyumwese murankuriki mwe boss aho waciye no kuvuga ngo abo bose bagiye kureka nibyo bari barimo usibye ko nta nabyo ako wasanga hari arimo nabafite akazi kemewe bajye mu kato k'iminsi 14 kugira ngo barebe ko ari bazima kandi nabo bahuye nabo nyuma ubwo nureba urasanga tanasha urasanga tanasha we ashobora no guhabwa nk'amezi atandatu y'igifungo ndetse ni hazabu y'amafaranga agera mu 200,000 by'amanyarwanda of course urabona amafaranga menshi cyane rero nyeka ko niba bavuze stay home dukurikize nta kindi cyagusova kuguma mu rugo Tom Close ubushize yavuze ko kuguma mu rugo aricyo cyonyine cyagutabara niyo ntwaro dufite ubu ngubu kabisa reka twirebere gere rero na karirimbo keza ka Diamond Platinum alongside Munubita Tanasha Dona duhite tugaruka ni combination all the way from Kenya Nairobi to Tanzania tuheta tugaruka muri The Play nicyo kiganiro muri gukurikira kuri BTM TV turagaruka duhita twijira kuri Tiwa Savage ndetse na PDD Trezor akaririmbo keza cyane kuva muri Nairobi Kenya ndetse na Tanzania anga ni Diamond akishekiana na mwenzake ni Tanasha Dona angaha ino ndirimbo yavuzweho ibintu bitandukanye dore ko iyi ndirimbo yarasohotse mu cyumweru kimwe by'igiteraganya abasohotse gice ariko rero nibyo Diamond burya si business cyane ntabwo yacururiza Tanasha aho kwicururiza kandi tanashari yamaze kugenda deja yavuye mu mipango y'urugo n'iki n'iki buryo umugore agutaye burya nakundi wabigenza nyine ukumva ni kujijua tu ahangaha rero reka tuite tuza hari Easter celebration cyangwa se ni pasika nje kuvuga ni noheli ni uburyo pasika biba byagenze abastar batandukanye nakubwiye ngo hano Tiwa Savage bidasubirwaho wenda sina we wenyine twavugaho twanavuga no kuri Puff Daddy tukavuga uburyo babikozemo uburyo Easter celebration yari meze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika siko yari meze mu Rwanda bitewe nuko twebwe nyine twa turi mu gihe cyo kwibuka ariko PDD cyase Puff Daddy yagerageje kwegeranya bimwe mu bintu afasha nyine kubera COVID-19 ndetse nahamagara kuri Instagram live amagara umuntu bita Tiwa Savage aranamubwira ati reka dutange imana ikunda abantu batanga buryo utanze urongererwa ndetse hamagaye n'abandi bastar batandukanye muri Afrika na bana boy baravuganye yagiye avugana n'abantu batandukanye ariko ku buryo bavuganaga bisa nkaho hari ikintu cyari kiri hagati yabo so nago wahamagara umuntu n'ubundi utiyumvamo cyangwa se n'ugufana tsinzi udakunda ibihangano bye cyagaragaye cyo nuko akunda umuziki w'abanyafrika wabonaga ukuntu no kuri live stream nyine babyina n'uburyo abyina ukabona barayishimiye mubwira ati
kabisa mu minsi za Nigeria nina video shop motivating abahanzi nyarwanda ndetse n'abanyamahanga muri rusange kuko bigaragara ko Puff Daddy ni CEO wa Bad Boy Records ni yo label ya mbere injije amafaranga menshi kwisi nyuma yuko wenda za Sony zageze zamuka n'ukuva kera yatangiye abaye CEO afite imyaka 15 papa aramubwira ati genda ube CEO Puff Daddy niwe muntu wa mbere wasinyishije umuntu bita Notorious BIG ari umwana so Puff Daddy ni legend alive urumva ni baba star tuba dufite ariko bafite izina rikomeye ndetse ugasanga isi yose baribaza kuki Michael Jackson yapfuye Michael Jackson nawe ni umulegend ariko yarapfuye ba prince barapfuye so nowadays dufite umuntu bita Didi Puff Daddy niwe muntu usigaye wemewe umulegend bari mu myaka 50 na afite imva hano hose ikindi kinashimishije nuko yaje kwemerera Tiwa Savage ko azaza muri Afrika ariko we ashika kuza aje ni yonka n'abastar benshi cyane ndetse akaza baje muri concert bagahavinga fan n'abahanzi batandukanye we yavuze ko azamanuka n'abastar bo muri Amerika babirabura benshi abo ya ya benshi cyane bagakora ico bita ngo global african concert nziza cyane ndetse ubutekereza bimeze nka gute iriya concert nago twebwe abanyarwanda yatugeraho izabera nka Lagos cyangwa se izabera hapa muri Ghana tugeraho kuko n'ubundi social media nyine zarabyoreje kuko n'ubungutse twa iriya concert iriya concert shaka kuba nk'imista tu ya nico yende kuvuga ngo kubera ubwinshi bwo bw'abastar kandi kandi buri star bashaka kuperforminga kandi abafana bashaka kukureba nyine buri muri Amerika bagira icyo bita Coachella ni na ma concert na ma festival aba imisi ugasanga abaye nk'icyumweru cyose non-stop so ushize Burna Boy yaritabiriye aho yarimbanye na ba Blueface ba Davido bayitabira muri Coachella so ari nige bavuga ati uyu munsi kuri mu gufunga turahamagara nka Jay-Z ni uri bufunga ku beat 1 hour show nta muntu bivanzemo so urumva rero ko ni byiza cyane ko Puff Daddy igitekerezo yazanye yanivugiye ubw'imbona nkubone ni byiza cyane wenda n'umuziki wacu wazamuka tukanacuruza dore ko abanyamerika baracuruza kuturusha kandi ni cyane neza cyane n'umwana n'umwana ho Didi yaje kumubwira ati suhuza munifi wawe akana nako kati kabisa Uncle Didi asante sana urumva byari ibintu byiza cyane nuko video yaje kugira mutubazo duto yatuyiberetse ariko turayibategura neza tuzana reka nkwibutse kari the play kuri BTN TV ni Blaze na Jacobine ahangaha kandi abana ba Puff Daddy baje no kugaruka baje kugaruka muri no video ya ari bari mu kwisi aje kugaragaramo your King Combs na abana ba Puff Daddy bakuru PDD arabyiruye afite abana tungana na gari mikino PDD ni muzehe ariko na wamateka arafite yanagize neza n'umuntu rero ufite ibigwi bikomeye wicara hari shobora kumuvuga nk'isa ibyiri zose ari kuri DD afite ibikorwa afite za Silock nibyo kunywa bigezweho ku isi afite ibyo bita nyine Bad Boy Records afite abanzi benshi ya signinze benshi ba utabisubiraho reka tunyarutse twihuta cyane duhite twiyizira ngo twe tugiye Nigeria ariko reka duhite tugaruka twigire hano hafi yacu muri East Africa dore kusanga East Africa nabo batari baryamye twose twibaza ukuntu umuziki wacu koko uzagenda utera imbere ariko ubu bimeze neza niba Harmonize ashobora gusikipinga akava muri Wasafi Records akazana Konde Music Konde Gang Music ndetse abantu bagashaka kuvuga ibintu bitandukanye yazazima nawe bari gusayininga abandi bahanzi ubundi bikiriya kintu hari ukuntu umuntu akubwira ko udashoboye ikintu cyangwa se akavuga jya hariya ariko n'ubundi warukeneye inkunga ya hano ariko burya hari n'ubakeneye inkunga yawe kabisa n'ufashwa yafasha nuko bajya rero nawe hari abantu bari bamukeneye buri Harmonize kugira ngo abafashe nubwo yagombaga hari ikindi yagombaga gukura muri Wasafi ariko nawe Konde hari ibyiri imaze gukora kandi bifatika ariko rero byaje hangana ariko rero bino nibyo kuri urumva Wasafi bafite ukuntu wenda turona bagarukaho Wasafi bafite ukuntu bironda bakumva ko ibintu byabo none aba bavire muri quarantine bumvishe ko barenze turazana ibi twumvaga Wasafi irange kubera ko ba producer reba manager reba CEO bose kavuga n'abandi bose dore ibyo byose ntawuzacika iki cyorezo ariko byaje kugira gutya barakira ariko nyuma yo gukira badukorera gashya reka duhere muri Konde Gang Music
Konde Music Worldwide ni lebo ya Harmonize nyuma yuko yaratanze miliyoni zigera muri 600 z'amashiringi yaje kuyaha nyine Wasafi basezerana ebana kwa uzima kabisa kwa Lazake itatangira business hano Konde Gang changa se Konde Music Worldwide basinyishije mwe mu basore batoroshye uwo musore yabayitwa Nde Jacobin anamuita Ibla Ibla no mutipe urenze Ibla no mutipe nawe ariko Ibla nje si nkeka ko wenda aririmba neza ariko uko nje mbibona wenda n'abandi baraduha nibitekerezo ama DM ku Instagram cyaba duhereze n'ama WhatsApp turebeho Ibla numvishe ataza blowing neza nk'abandi bastar narinzi muri Wasafi cyangwa se nk'aba lava reka wenda two kubigeranya amahirwe y'icyo yumva indirimbo ya mbere yes ni ya mbere reka tubyitege tubitega amaso turebe ico nari ngiye kukubwira ngo ntago ahe tuvuga ngo wenda kuko arimba ariko ngiye ku nshuro ye ya mbere ku ndirimbo ye ya mbere ebwana naya manitse kubera ko iyi ndirimbo yakorewe ahantu wafatika ikorwa n'umuntu wenda byayibaye hutihuti kuko uri kubona indirimbo nk'ebyiri mu munsi umwe ugiye kuri cyangwa kuri IG yiwe account yiwe irengeje iminsi itatu ariko ugasanga yabonye aba followers benshi kuko hari abantu nyine gituma wenda nawe agira kuhaje akomeza akavuga ati hari abantu cyangwa YouTube ukareba subscribers amaze kugira mu minsi mu message anyway hari ikintu cyiza kinahari cyo kwishimira ko East Africa bari gushyigikira abahanzi babo cyane niba Harmonize postinze ngo please I watch this video this is a new video from nyine Konde Music Worldwide utarasoza no kureba ibyo yanditse byose kuri link gusa urumva ni ikintu cyo kwishimira rero reka turebe kano karirimbo ya kise nimekubali umuhanzi mushasha Harmonize yasinyishije nyuma yo kuva mu itsinda rya Wasafi Classic Baby ni lebo ya Diamond tureta tugaruka twihuta cyane nkubwire kandi ko ndi buhitena nakorera n'igiceri nyine Planet Innovation turebe ku bintu bijyanye na computers nziza ama spectre ibintu bimeze neza cyane ushaka amantuza nk'aya ngaya ama computers meza nk'aya ngaya ushaka devices zitandukanye shout out kandi kuri my brother JP changa se Jean Paul numugabo nawe nyine CEO wa Planet Innovation twite tukaruka twihuta cyane kuri BTN TV Blaze na Jacobin the place the show right aha ushaka ama surface nkaya ngaya ama spectre nabantu Planet Innovation niho hano ambere nagiye mbona na customer service nziza cyane Iyo misi kandi nzaguha umwanya ubivuge neza kuko ukuntu ubivuga mita mbona fasibashe wayisugira nyine feelings zaranyishe ariko nawe urabyumva nyine niba rero wishakira ibikoresho byiza bya informatique ndetse na electronics ushobora kubagana nimero ngira ngo wazibonye kandi nkubwire ko aba bantu ba Planet Innovation bagufitiye na service yo kuguhereza no kuvuga ngo ama antivirus yashize mu mashini ubu twe turi kuri Netflix mu rugo iki nje tutari ku kazi ariko antivirus zagushiranye ntugire ikibazo urahamagara Planet Innovation kuri iyo nimero ndaza kongera kuyigwa cyangwa sura nayibona kuri Swiss bank ugiye ko naho mukanya ku ndirimbo iyi nimero bahita guhereza wowe wohereza amafaranga kuri mobile money bakagwa license bakana gufasha remotely ushobora kuvuga iti mashini yanjye kipfuye iki ngiki bagahita babikora urumva ko bafite technology nyine igeze ahantu heza reka twihute ngira ngo ubonye indirimbo nziza nimekubali na karimbo k'umugabo wita Ibra wo mu itsinda rya Harmonize ariko twitega abahanzi bari gusinya muri Konde Music kugira ngo indirimbo uri kubibona mu minsi ngabone najyaga numva ngo indirimbo zifata ngo amezi bakajya ku mastering bakajya kwigira gute na gute ariko iki hangaha impamvu twatangiye tuvuga ngo haje mihangana kwa kundi ureba muri WhatsApp ba ranchins umuhanzi winjiyemo ahandi naho gato bavuga ye reka nkwere kuko bigiye kugenda ibintu bituma amarebe akora nkeka ko mind Harmonize afite niyo Diamond afite zira satu kuko reka ngurugero Konde Music bamaze igihe gito cyane par la polo ya Wasafi ariko niba Wasafi rarebye ibona abahanzi bamaze kwiponyoka tubari kugenda bavamo gakeke Harmonize yaravuze ati ibyo ari byose ndishiga rimwe nkima makuru anda birasigaye ni ukuvuga nanjye reka nshaka undi muntu asinyishije umusore wa mbere Diamond mu gihe nawe iryo joro ryo kuwa gatandatu nawe yari gusinyisha uwundi mukobwa ati ku cyumweru ni ku cyumweru si ku cyumweru ni joro ryo ku cyumweru ni joro ryo ku cyumweru okay ni joro ryo ku cyumweru cyumweru niho habaye
hari yanze ngo bari babyise ko ari I am Zuchu AP1 hano rero bidasubirwaho Diamond aba na wasinyishije umusore na numukobwa sorry ariko ntago nyine impamvu mvuga ko umusore no muri gena actually nabonye ari umukobwa nyine ariko nyine afite impano impano kuri nyina akura kuri nyina yarabivuza ararira hagati mawe uwo mureba bamwita Khadija Kopa numu mama waririmbye talab muri Tanzania abantu babaye Tanzania cyangwa se bakurikiye n'umuziki waho baramuzi numu mama wanakoranye indirimbo na Diamond nimesema nawe akarimbo keza cyane uyu mu mama niwe mu mama wazanye talab ku rwego ruri international kuko yakoze ama festival menshi cyane naba yusunduru bararirimbanye nabandi ukikareba nabaliki ba kuko uyu muziki umuziki aririmba uba wumva umeze neza neza kuko wumvise nk'indirimba afitanye n'umukobwa na wenyine nayo uba wumva agera ngo harimo adiki mbaho ngaho anje ikintu cy'ambere nemeye ko Diamond arazirikana yasezeranije uriya mu mama ko azamufashiriza kuko uriya mu mama yaje kurimbana na Diamond cyaje Diamond akizamuka rwose aramwemera ati wa mwana wanjye turirimbe nawe amwe amusezeranya ko azamufasha ikintu none ubu umwana ari gukora ari guhemba nawe bwa gisi nawe njyaga mbona uturirimbo twiyo tu video nkabona amafoto ye nkumva ijwi ryiwe ariko ntarafata nyine ariko buriya kiriya igihe kiba kitaragera cyane ko Zuchu we nawe yabwiye ko ya umwe kushize undi ngo ari yabiretse yari yavuye mu muziki avuga ati murabizi uyu muziki ndi kubona nta kigenda ngiye kwikorera kandi kazi iyi kadi nyivemo nyine yabonaga atazi aho bizapfa hari igihe ugenda gucuruza nk'imineke cyangwa se ibijumba nibicemo ariko nyeka ko atari kibazo cyo kibyo wacuruje ahubwo ni genu ry'Imana destiny regibaho hano uyu mukobwa inkono ari kuzahira igihe yakoze kava za Diamond yakoze za Rikiba yakoze za Mr Blue akana flowing abiranga ariko ubu byaranze mu myaka ine n'indirenga ni ku cyumweru kwa gatandatu cyangwa kwa gatanu mo kimwe nibwo it was Friday kuko Diamond ya playing ni wa gatanu mutagatifu nibwo Diamond yashize kuri Instagram ayerekana inkweto abwiye ati nambari yo muri JJ cyangwa nambari yo muri gere nana abantu bamubwiye ati reka yambariri ya JJ kuko yakogere byo byararangiye ni by'amateka mbari inkweto shyashya ubwo rero kuwa gatanu baba bamuritse umuhanzi aho uwo muhanzi ari we nyine Zuchu afite EP irindirimbo zigera muri ngira no munani nabonye umunani niba ntibesheho ariko binagenda neza dore ko rwose concert yabaye ndetse no kuri stage akaza kugaragaramo umuhanzi ukomeye nka Mboso nawe wo muri Wasafi byari show yagenze neza niba ari indirimbo nke yarakoze starenge ebyiri ariko na Salam SK nawe ba muri interview yatanze yavugaga ko tangiye kumuhamagara ngo yatubwire irinze gutangaza nyine abari bo ariko baravuga ati hari abamubonye baravuga ati ni impano ije tujye gushora amafaranga miliyoni zigera kuri 40 buri kwezi ubonye ariko uriya mwana ahita abinzobe ikintu nabonye ahita abinzobe kuko yari afite point ariye ari cy'umuhanzi aba actually nanjye si gutyo mbitse mbonye ko finamera neza ariko mba ni ukuvuga ngo uyu Zuchu umubonye wajya n'umujama ariko kubera Imana ubu yazamutse yasinye muri Wasafi kuwa gatanu tayari babakoze concert nziza biberana muri sale ndetse CEO Diamond Platinum cyangwa se Dangote cyangwa se na Sib Juma Abdul Simba byose papa w'amahanga gapfizi aba aramumuritse tayari kuri Wasafi TV ndetse no kuri YouTube yabo abantu baravuga ati burya bya bintu nago byoroshye dore ko ibintu byari COVID-19 season twari twese turi quarantine niki uvuga ngo abahanzi muri muraryamye natwe nkuko turyamye cyangwa muri kwandika birenze ibyo mwandika Diamond ariko yese bakorera ijoro nge ngira ngo nari nkiriho mu masasa abazijoro rwose ndimo ndeba uburyo kuko umva tuba tugomba gukurikiranira abakunzi ba BTN TV ndetse na The Play by'umwihariko Diamond we yashoje avuga ko we urumva yarari live kuri YouTube no kuri Wasafi TV no kuri IG urumva yari updatingaga twereka uburyo ibintu bimeze yaje kwivugira ko we yarabifitemo
umuhamagaro wo kuzafasha uriya mwana kuva kera ariko Diamond ibura nawe n'umuntu ushobora no gukora ibintu atavuze Ariko nuko atabivugaga wenda avuga ati mama we niwe wamumpaye gusanga yerura bivuge ariko mu bigaragara nyine nicyo cyari kigamijwe kuko nazacu ukuntu yabivugaga ubonaga ikini gafite was mashallah iyo ataba mama rwose simba ndi hano sinzi ko buriya ngiye rero nago njya nizera ko mama ari we wabahuje ahubwo buriya ni igeno ry'Imana kukura mukobwa ari talent nyine ni kiraro reka ni kiraro yego ni kiraro kugira ngo aha ariko rero ntago twasoza tutanavuze ko umuziki wacu wa East Africa by'umwihariko uri kugenda uzamuka neza haje imano nshya haje Ibrahim Zucu abanyarwanda muduhe imano nshya nanjye nibyo nshaka ejo bundi nahoze mbaza abahanzi bamwe twe turi kumwengira ngo aranabibonye ko rya sesengura twagize kwa gatanu nabafata ku mavuta ndetse n'aba DJ n'aba Diallo nabande baremera ko imano nshya tuzifite iki gisigaye n'ukuzerekana nico gisigaye kuko bafite na production nziza zirerekanwa gute kwari kubwa ricyo cyangwa ikirwa nitwe batwegere baduhe baze kuri ntabwo byemeye kugenda batwandikire baduha ama link indirimbo nziza iri kina indirimbo nziza iri kina ikorera promotion aho uzinyuza ntabwo ari ukuvuga ngo wagiye cyane ahubwo wicara wandika ibintu bizima yicara ukora ikintu gifatika ku buryo niba Diamond niba yarafite n'isezerano ry'uko cyangwa se yari yarasezeranyijwe ko agomba gufasha uriya mwana byo ataba impano ntabwo yari kwemera kumutsa amafaranga rero mujama afite amafaranga ntabwo yapfa amafaranga yawe nanjye sinapfa reka mubwiye ntabwo napfa gufata amafaranga yanjye ngiye ngo ngure ngo ngo imyenda ngo nyicuruze nuko nabonye ngo kanaka ngo yacuruje nuko nabonye ngo ngo Jacobine ngo yacuruza ngo bitamuhira oya nzacuruza ikintu niyumvamo nukuvuga ngo nzacuruza ikintu ndimo ndi tayari reka turebe akaririmbo keza rero ka Zucu ni kamwe mu turimbo kari kuri EP yasohotse kuri uyu wa gatanu ndetse akaba ari umwe mu bantu mu bakobwa n'umukobwa wa kabiri usinye muri Wasafi Records muri Tanzania tuhita tugaruka twihuta cyane ni Blaise na Jacobine muri The Play kuri BTM TV 13 right ni zoom extra urabona ko ni umugabo bitakeni iyi nzu ni harmonize wayizanye iyi zoom production ni harmonize wayizanye bamwirukana barimwirukana muri Wasafi anayisigamo urumva ko ari mu bantu bagiriye ubuntu Wasafi ariko bamwitura ibindi bintu zoom rero yasisigara ubundi yari lebo ya harmonize nkubwira ngo ego nkubwira ngo ni lebo harmonize yari yatangije mu type Kenny n'umwana wareranwe na harmonize atangiye gukora video amaze amubwiye atari ko waretse tukikorera label ya videos tukakora ibintu byiza nyine tukaje dusohora n'ibintu ako kanya Diamond akibona product yavuyemo arasara avuga ati aba bantu nibo tugomba gukorana Diamond abakubisa ikofi abapetete abiyomora kuri amaze so urumva nakundi nyine ubu Kenny niwe usigagendana na Diamond anose mu bitaramo muri za Europe niwe birukanga na USA urumva kwa Harmonize ariko Harmonize nyine Imana iramukunda nawe azagira ibintu bye bimeze neza reka twihute cyane tuve Tanzania tuve Tanzania duhite twerekeza noneho mu ndirimbo zasohotse last week turi muri mu kwibuka ariko abahanzi bakomeje basohora indirimbo nubwo abanyarwanda mbona naziza cyane nubwo nyine uyu munsi twavuze amakuru ya East Africa mu Rwanda twiheje kuko actually umuntu nabonye mu star uri gukora utuntu ni ndanda ya nyine ya akora video chat n'abana be ndetse ukareba ugasanga ni byiza cyane ariko abastaho bacu batwimye amakuru bagomba gushaka nyine uburyo nabo bagena live baje live ubu wenda turaza no kubisubira kuri Tolly Lens yafunguye radio ya ita quarantine radio niyo ya irenze rwose na za CNN it's like a TV TV show cyangwa se kuko wewe nda nuko yise quarantine radio ariko ese buriya nibirangira zahita abireka azayikomeza kuko inyungu arayibona kuko ntago wabubonye abantu bagirebe kuko ariyo irebwa cyane ku isi uhita uhagarikira aho ngaho kubera ko quarantine irangiye kandi nibyo yari yayishyiriyeho ariko kubera abantu benshi bayikurikirana ku isi niyo irebwa cyane aho ngaho rero tugiye kureba zimwe mu ndirimbo zitwika
yasohotse ku munsi w'ejo mu masaha y'umugoroba n'ijoro nk'iki gihe urumvisha ko bigiye kumara amasaha 28 reka dutangirire muri Kenya Nairobi n'umugabo itanya Nshiski numwe mu bantu bakoze umuziki kugeza ubwo isi yaje kwemera ko Kenya bafite umuziki n'umutipe ararapa araririmba na kintu adakora Nshiski rero n'umugabo umurasta aba muri Nairobi Kenya nyine reka turi akaririmbo ke yakise Glory, yakise glory. Karimbo keza cyane. Kari mu njyana nyine ya trap music. Reka tukarebe duhita tuza twihuta kubwira kari brand new songs zimwe zasohotse last week cyangwa se iyi minsi ya quarantine. Reka twihute duhita tugaruka cyane mwibutsa kari BTL TV the place the show bless Jacobine Trésor. Nyanchiski umwe mu bagabo bakomeye cyane muri Kenya Nairobi urabona ko akarimba gakoze neza ariko nge ndibaza izi video baba baraziteguye nkeka ko ziba zibitse wenda ya nibyo nge kukubwira ntago bakora umushinga bana bajama ntago bakora umushinga wako kanya ubwo barategura bwazanya mbahereza kamwe kuko umuntu akabara akazi ka ari umuhanzi wenda ibyo bintu kuvuga nibyo hari umuhanzi wasohoye indirimbo nziza smoke and drive ni machine gun ke MGK aburukuna akora video ahita yicarira mu modoka mu gikorwa cyo sako kanya ati ahita fata na micro yaratangira kuririmba ara smoking araririmba ntabwo ibintu byarangira gutya umuzigo w'umufite kandi ariko ikintu cyasekeje nuko imodoka itamuvinga ngive nahanye Ntiyo gisekeje kirimo witubibona neza ko nyene ko yicariye mu rugo ariko nta kibazo reka twihute na brand new songs zandimo za sote nyene kero cy'umweru aha reka tujye ku mwanya wa kane turasanga Tory Lanez mwenye mari nyene niwe muntu wa mbere ukurikirwa cyane kuri social medias yarafite hafi miliyoni enye z'aba followers bafite icyenda eshanu zose enye ziyongereyeho hafi enye magana ubone hari hari enye yarafite enye na magana arindwi gutyo ubu rero Tory Lanez yazamutse cyane even Twitter na Facebook wa mwigisha se bwo ni igena ry'Imana ntagari igena ry'Imana urabyitute nuko bashapa ari ibintu byinshi tuba tugomba gukora kugira ngo twirwaneho ukareba wenda ugasanga uracyaryamiriye bibere nk'ahantu uraryamye rero Tory Lanez ni umutipe kabisa uri gukora cyane akarimba kise ngo who needs love ni keza cyane nako kasotse ku munsi w'ejo reka tukarebe twihuta cyane duhita tugaruka dukomeza anumwanya wa gatatu kuko twabatiyemo eshanu zasohotse muri iki cyumweru gishize ndetse kugeza uyu munsi Trésor ni Tory Lanez aza kubwira ngo who needs love na kandi ukeza who needs love yeah me of course but everybody muntu oya reka mere kuri njye mbanze kandi muri kundi Nago anyway unije kuvuga uri ujya gutera uburezi ngara bwibanza reka nihereho nanjye nyine ukundo nyine umuntu nkubita ibyishimo birenzera kumva ariko ngenda naramufite ariko nabandi yatubwira ngo kunda bagenzi bawe nkuko bikunda yego nyine nanjye nabonye urukundo narutanga Okay, twagiye. Reka twikomereze ku mwanya wa gatatu. Mwanya wa gatatu indirimbo za Giezi urebye hari indirimbo nyinshi za sote zidafite video. Indirimbo yo ku mwanya wa gatatu. Ni indirimbo abantu benshi baramumenya ariko ni ngombwa ngo bamumenye mu minsi ije. Urebye ntabwo twakwibanda cyane dore ko wenda tuvugisha kuri Uganda muri East Africa abantu bari gukora benshi urareba ugasanga ni bakeya bari gusohora videos audio chocolate daddy andrew yabaye barazibitse turawo umurundi kazi rero we yitwa Mo Kenzi cyangwa se Mo wa Kenzi undi yitwa Wilder amazina ye nyayo hano rero akaba arimo arazamuka n'indirimbo ya kabiri actually iya mbere yari yafatanyije n'umugabo bita B-Face indirimbo bwa mbere numvise beat wita mvugiye muri gahunda abuyuke ko turi kwa kabiri kabiri babona iki twaye kize ubu ngubu ntago tukimenye ngo ni kwa mbere kwa gatatu sure iminsi yose ni Monsieur c'est bien nyine nko ko twa tuhabavira bya tubwira ngo uyu munsi tunamubaza ngo ni kwa kangahe ngo si kwa kabiri se nta kwigora upfa kuba umunsi wagenze neza wakarabye intoki neza ese muri gukaraba intoki neza niba dakaraba barabyumva ari gihe utaza akaraba ukikora nko ku munwa nta wamenya cyangwa ku mazuru reka twihute turasanga mu wa Kenzi ni umukobwa uva mu gihugu cy'abaturanyi cy'Uburundi yes cy'Uburundi ni umurundi arya uyu tari umushinga n'umurundi kazi mutambukanye itari umushinga ntayo sinzi ariko ni umurundi kazi yitwa Mowa Kenzi ni umukobwa mwiza cyane uri muzamuka ni indirimbo ya kabiri indirimbo nziza cyane yayise tell me
Tell me what you need. Na kari mukeza cyane. Nako kare. Ega muyumvirize ino ndiri. Eba yumvirize. Eh. Reka tuyumvirize tureta tugaruka mbega n'umutsama turagaruka nyine muri the play hano kuri bitse TV. Abasigaye indirimbo imwe. Iyo ndirimbo rero niyo no iyo yaciye ibintu ahantu hose. Arabasigaye ibyo. Kuko turi ku mwanya wa gatatu. Oh, turi ku mwanya wa gatatu. Ahubwo ariko nize byiri zose ni hit. Ni hit. Urumva tukwahereza hit. Reka twite cyane duhite tugaruka noneho tureba n'iyindi ndirimbo iri ku mwanya wa kabiri ni mo wa Kenzi akarimba kiseta w'Trezor. Video nziza cyane yo ku rwego mpuzamahanga barundi batangiye gukora video nziza zimeze neza. Okibaza mu minsi iri imbere tuzaba twibaza ngo uriya muntu wakoze iyi video. Ya video ngo umuntu wayikoze. Ngongo nabonye ngari Grand Pictures. Turaza kureba wenda tuzamubaza uburyo nyine wakoze audio ndetse n'wakoze video. Gusa n'indirimbo nziza kuva mu gihugu cy'abaturanye cy'abarundi akarimba kise tell me ni mo wakenzi wagenda kuri YouTube ukaba wayireba ndetse ndirimbo ni ya kabiri urabona karisa wa cyane. Reka duhite noneho twigira ku mwanya wa kabiri turasanga ubwo turava mu Burundi duhite tujya Tanzania turasanga umwe mu bagabo bakoze umuziki bigera ubwo nyine bicanga abantu uri kumva abakubita karimbo ya kise Cinderella mbona abantu nabo barasaze karirimbo ka kera uyu mujama yaririmbaga na kahe ni Cinderella tibiza Cinderella tuna karimbo niyo ndirimbo akiba twamumenyeho cyane niko karimbo keza kabisa jina lake ni Cinderella bituruka nivo karimbo keza cyane reka twihute noneho tukareba karimbo kise ngo ni dodo na karimbo nako kasotse ku munsi wo kwa gatandatu reka tukarebe duhite tuza twihuta cyane tujya ku mwanya wa mbere nkubwire ko ku mwanya wa mbere ebana niyo aba wicaye mu rugo urahita ubyina tu kabisa reka twihute cyane Trezor ni Alikiba Alikiba anumwe mu bagabo bafite nabo lebo zikomeye muri Tanzania dore kariwe boss wa mugabo bita Omidimpoz anga nakubwira ko bafite icyo bita rockstar music urumva kari lebo nayo itoroshye cyane Alikiba burya ni umuntu watanze na Diamond mu gakino arazwi cyane afite ubushobozi noneho yagize atya itanisha umbushashaka n'umwana nawe ufite ibana n'ibintu by'ibifaranga bihagije ukumva none byishimo birutwa kwiyongera ariko ikintu kiza cyabayeho nuko yakoresheje na baby mama Emile kira ni ikintu cyiza nge hari ibintu mba mbona ari ugushotora n'ubushotoranya ariko muri showbiz udashotoye nka Diamond ngukoreshe cyamisa mu beto abone wenda ko nawe wenda ibyishimo wabibona ari kumva nta kintu mwese ubwo byagenda bite ariko Diamond ndamwumva cyane ko niba arabyaye akagenda gava mu rugo nta kosa Alikiba yakoze so Alikiba rero urumva ko ibana yageza cyamagara mu beto ati mu beto amisawaza muri video yange twa dodo wenda rukumva ukampa ibyishimo kanerekana ikimero cyawe ukuntu ubumeze ariko amisa nawe ntiyajijinganya avuga ati legend aramamagaye rukumva buri amisa nuko barabyaranye na Diamond ariko amisa nawe n'umwana birekura buri anagaha no mu bebe na Alikiba tunare cyane kusanga nta Yesu ndikano gusubiraho nta mawa rukumva ariko wenda reka dutegereze turebe ibizakurikira nyuma comments buriya ndaza gukurikirana ndebe no ku Instagram nibiki buryo social media zibirimo bigongana kuko indirimbo ntagira amara kandi ni nziza cyane ntagira amara ariko kubera ukuntu Wasafi iri kugongana na Harmonize no kwa Harmonize nako ntago barabona nyina ho bapfumurira kugira ngo bazane mino topic ariko naye abantu izazira turakuzasubiza tsubira yabwe ati none ho muzi nibindi ikindi nanemerera uyu mugabo Alikiba akora bucece ibintu bize ngo amenye ukuntu bigenda hano wenda tubisubiremo gake ejo ndazamagara Conde Boy cyangwa Harmonize ati waje ariko tugakora ko n'umuntu uri mu type Diamond atakikora noneho bazimye noneho rukumva cyase bacana urundi rumuri noneho bashyira ikindi gicaniro reka dutegereze turebe aha twihuta cyane kandi karirimbo nako kavugishije abantu kamaze cyumweru ari kugasanga challenges zabaye nyinshi makava ni butaye kora ubwo utegereje iki aba bantu bakoresha TikTok ari mu type witwa Theo ndetse na DJ Tricky my brother right there abanyamirambo Tricky nawe yahoze karayimbwiraho wenda bazajya yageze bakavali abakore kavazi ari nundi munasla nawe nemera kuri TikTok nawe azabikore turebe
n'indirimbo bayise ngo utawezana utawezana na karibu ka Femi One. Femi One rero uri muri Kaka Empire cyangwa se lebo ya King Kaka. Ahangaha indirimbo yaje ivugisha abantu benshi ariko Femi One cyari giye cyo kugira nga blowing abantu baboneka bishoboye ya ariko byo bihita binagaragara hari ukuntu nyine ukora ikintu ugira ngo wemeze abantu ntibigaragare neza ariko ari giye ukubita mu kicisho neza kabisa hano yabikoze ikintu neza ugasanga ibyo uwe expectingaga nibyo ubonye kandi bikanari hano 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 yaso utawezana na karirimbo kasohotse ariko ugasanga abantu bose kabatwaye ndetse na nyiri ubwite bamwita kava maestro Dumba ya ikoze na Femi One ara postinga amubwira ati thanks for your support kwa ko baziko nyine indirimba postings igomba gukundwa uko bigenda kose reka turebe Dumba mbere duhite tugaruka noneho tuna comments banzu kuni yo ndirimbo tarayibona ubanze niba byabindi Dumba ajya vuga rimbyo ati ngiye nshobora kumukunda yo ndirimbo amuduhe feedback turebe turebe feedback iyo ndirimbo umaze kureba Dumba ushaka kwikunda utarayumva cyangwa reka tukarebe duhite tugaruka noneho na comments zanyu tuzisoma kugira ngo duhite tubaha indirimbo ya mbere iyoboye izindi muri East Africa reka twihute Trezor ni Dumba utawezana utawezana iyi cover tugiye mu ma challenge yakozwe twararamo ntabwo twabaga abantu benshi ari abantu benshi bakunda challenge za Dumba niyo mpamvu ariyo tuba twatoranyijemo niwe twatoranyije cyane kusanga ariwe munyarwanda wayikoze kuko abandi ntabwo twe twababona wenda n'ikibazo wenda cy'uko Swahili hano iririmbwamo nanjye numvise ko harimo kabisa ibintu byinshi Swahili ya Kenya nyine urayumva ukuntu bimeze ariko Dumba yikoze neza ari abantu bakunda Dumba atari n'ibyo yaririmbye like tunabayigira Dumba ariko nibyo kava maestro niko yise ko umuntu burya nakora ikintu ukabona gishoboye byemere ureke ibintu by'umutima mubi by'imitima mibi muri yango sinda Dumba rero ngira ngo urabona kava kwayikoze reka turebe utawezana na karimbo keza ka Femi One alongside Major kuri BTN TV the place the show bless Jacobin Trezor number 1 ni Femi One cyangwa se Femi Uno mtoto wa Adija na karimbo keza cyane bakise utawezana kararyoshye bana kararyoshye feedback nuko abantu benshi bakomeje nyine ino ndirimba abantu bayishakaga bayishakaga ahubwo ngo tuyisubizemo ariko nta kibazo nyuma y'amakuru kanya ku isata tuyinzuzuye n'ubundi murayikurikirana nta kibazo kibayeho reka rero tubashimire abantu twabanye bose kuva ku isaha y'isaa moya urumva ko bitari byoroshye dore ko usanga abantu benshi bari mu rugo bareba TV ariko natwe twaharaniye kubaha nyine ibyishimo nyine bya byishimo duhora tubasezeranya niko bimeze dushimiye abantu bose batwandikiye nubwo tutabonye umwanya wo gusoma ubutumwa bwabo bwari bwinshi cyane ariko dushimiye abantu bose bari hirya no hino abantu baba mu gatsata ubutsinyamasuhuza n'abasa mu gatsata abo mu nce za hano hafi abantu bo mu nce amenaza Munchamena no muhimu. Ahubwo abantu barafreshe ba. Barafreshe. Barafreshe n'abakera bya kandi tubabwire ko the play ari Jacobin ndetse na Blaze dora tugaruka kuva kuwa mbere kugeza ku munsi wa gatanu amasaha nk'aya nganyine tukabana haba ku makuru ku muziki ndetse n'ibindi byose ukeneye kumenya muri showbiz. Right, turi kumwe ku munsi w'ejo ku isaha n'ubundi isaha moya na gihindu tsangaha tukaba tuzabana n'ubundi n'amakuru y'abastaff ndetse hanga twabazana n'umutumirwa bibaye ngombwa ariko iminsi ntabwo byoroshye bitewe n'uko movement zitari ngombwa ntabwo ziri kwemerwa reka rero twishimire cyangwa se tubashimire kubwo kubana natwe kuri uno mugoroba igihe cy'amasaha agera muri abiri turi kumwe ku munsi n'ubundi w'ejo saa moya zuzuye ngo mukomeze mukarabe intoki mbere yo gutera mbere yo gutera umwana akaraba intoki mbere yo kurya akaraba intoki aho waba ni ukuvuga ngo niba usohotse mu nzu tumenyere gukaraba intoki tumenyere kuguma mu usanga naba abantu bakora free delivery cyangwa se ama delivery y'ibiribwa nawe ntabwo wamenya virus afite ashobora kuza akaguhereza ikintu wenda box akuzaniye ya pizza reka tuvuge ariko urayifashe nawe yayifashe il faut que ubanze akaraba niba ufite sanitizer niba ufite amazi meza na homo cyangwa se n'isabune isanzwe karaba ubone kurya ibyo akuzaniye kuko ushobora cyangwa no kwikora mu maso cyangwa ukikora mu vuye hanze imyenda yawe ubanze uyifure ntago imyenda ntago bayikarabye bari yifura burya imyenda mbere gutera umwana abanza akayijugunya mu mazi eh niko bimeze ubundi twibuke twiyubaka tukameze nyine mu gufasha abamerewe nabi muri bino bihe ubwo butumwa dusorejeho ubundi tubabwira ngo ciao mukomeze mukurikirana ibindi biganiro bya BTN TV
bless up.